Aho ngaho urandika ngo urimo urandika comment, urandika, uravuga ubusa, uri aho ngaho ngo uravuga ubusa, ngo uretse ikindi gicucu cy'umugore ngo ni Mukankiko. Njye mbabazwa n'abana banyu, abantu b'abaziranenge bavuka batabigizemo uruhare. Jyana hakurya muri Kongo, abana bari aho ni urubyiruko, ni Rwanda rw'ejo. Abana bakaba bafite bagira igihugu akamaro, ari amaboko y'igihugu. Baguye mu mashyamba, bararorongotana, murirwa mubabeshya ibintu nk'ibyo, utangiye kuvuga ubusa. Amaraso arakurikirana, amaraso arasema. Ntabwo muzigera mugira amahoro mutari mwaca bugufi ngo musabe imbabazi, iyo mitima y'ubunyamaswa ibashiremo, ntibizashoboka. Hari icyitwa badirama, ejo bundi cyari kiri hano mu Rwanda, cyari kiri hano mu Rwanda. U Rwanda rwakugize rute? Utaraduka mu biyobyabwenge n'ibimogi ngo ubinywe utangiye kuyoba ubwenge, u Rwanda rwari rwarakugize rute? Nk'iki kigore ngo ni Mukankiko kuko ubu nk'umwana wacyo. Ese amambere Gasuku yaravuze ngo Imana imubabare, ngo ntajye yifuza umuntu gupfa. Njye ahubwo nuko ari ibidashoboka, uwamereze nkubi ikabakubitira rimwe. No, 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 murabweshagura, mubweshagura mu busa, mubweshagura mwebwe. Iki gihugu ukabona kubaho kwa ari impemuke ndamuke. Twe tuzi uko iki gihugu ababyeyi bacu natwe ubwacu twagotse kugira ngo cyubakwe, uko igihugu cyari umuyonga, twakuze tubibona, sibyo? Tubibona. Utajya gushimagiza ngo nasuye ngo umusaza ngo Rusesabagina ngo ameze neza, ngo kugerayo ngo ni VIP, by the way, ngo nagiye ngo nakirwa neza, ngo ndicara, ba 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 ba. Hewe, hewe, hewe. Dot.